Ubundi njye nakura aho urumva se. Ndimo ndaza nihuta bwa hatari. Hari umutipe twakinanye deal uri i Nyamirambo. Ngiye kumureba nyine, man, ngiye kumureba duhuze fresh. Nkumva. Njye nimujya ndahita nkurabura, agiye baburetse gatoya mbanze ngira utuntu nikorera aha ngaha. Ndibuze kukurabura ntaribi. Si uri se wowe, man, wese uri hara ku kazi? Ntanahanyuze ariko ndakubura, man, ariko ntaribi nje ndashe, man. Ni icyago muniga twari twabicirinze, wenda ahita ko nza ndahita ko nkurabura ntaribi. Ciao. Bimeze bite se, man? Se ko wagira ngo uracyari mu rugo, man? Si wambwiye ngo nze duhurire hahandi? Ndahageze none ko nakubona, uri hehe? Yego man, nahageze, man. Ko nakureba imbere yanjye se, uri hehe? Yego bro. Man, nahageze. Ndakubona imbere yanjye. Ah, yeah, brother. Bimeze bite, man? Ni fresh. Bimeze neza? Ah, ni OG kabisa. Ko man wanindije, man. Nose man, ngiye ko man nagoswe nkanaguhamagara, man. Nanicaye. Ariko naguhamagaye, man, nanumva nimero ya ni kompozi, man. Amaguru yahiye, man. Uzi kanoni ya kamera yari igiye kuzamuka. Ni ibisasi nyine ese gute, man, nyine ndabura fresh. Man, cyangwa cyawe se nucitse. Hagarara hamwe, petit. Cyangwa cyawe ni iki, man? Kandebe nyine wagwana imbizi. Oya, wireba, man, urarebera mu rugo. Ntabwo ari ngombwa kureba, man. Ese man, mwishyura ibintu birizewe, man. Mpa amafaranga. Nimero yanjye ni Watse nkareba se, man. Oya, wireba, man. Wowe mpa amafaranga. Mpa amafaranga. Ese nubona atari cyo, man, umpamagare twanaguhindurira. Boro by'inyamirambo, man, kwa hano boro n'ubu ni abantu bahari, waretse nkareba, man. Oya man, ntabwo ngiye nanga kuri. Kandebe, man. Umuzigo wanjye nta muntu ujya urebera mu nzira. Nimba utawutwara umereze ngusubirane. Si byo se? Ariko man, igihe nisanga atari neza, ariko nkubwize ukuri. Twahita duserera. Niba utayama ntarebe imereze umuzigo wanjye Wereka ngusubirane. nyagwe nyine, ariko njye urumva ngiye kwa ko wawunyeretse ku mafoto. Nkundi reka ntareka nze ngiye mwishyura. Yashyiraho. Shyiramo nimero yawe aho ngaho. Umeze neza ariko? Sha, byari neza ntarebe nyine, nanjye nuko nari nagoswe. Navuye job mpita ko ndyama. Bita ibisazi ariko ntabirenze, man. 35. Ayo kubikuzaho ntabwo nyagukata. Ntabwo nyashyiraho igihombo. Ntarebe. Ngo nihombe. Man, nanjye nari meze neza. Oh. Ya, ndashima Imana. Ariko nzashaka ukuntu uzara boro, man, niyizire noneho fresh. Nta kibazo, uzaze ni kariyo, man, nzanagutama akantu, bro. Ntaribi yaje. Ndabona message nayibonye, bro, ntaribi, bro. Sawa, ntaribi. Tuzasubira. Webwo nzakurabura nyine, nanjye reka nkageremo wa kintu. Ewana kabisa, courage. Sawa. Wewe ifoto. Ntabwo nagufotoye. Uriya mutipe wo kumaye boro, man, nanarebyemo koko. Ibi ni ibice amaye kwereka nzo ngira ahantu nizeye. Banze ndebe bino bintu amaye. Mutipe. Mutipe cyangwa amaye mwa bantu mwe. Kino cyangwa kino mutipe rero. Banze nanarebe. Dusanga namangitse abatipe biriya ntabwo njya mbizera. Mutipe si inkweto niyo amaye, man. Jye baba we, mama ya man, inkweto ntabwo nayemera. Reka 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 reka. Kandebe. Jamani, jye ntabwo iyi nkweto nayemera. Mana we. Iyi nkweto ntabwo nayemera. None usika. Ndebera mama yake na mama. Jye ntabwo nayemera. Yaranacitse mama yake. Mama yake. Ntabwo iyi nayemera. Bamusubira kandi.